imiterere y'imbere y'ibanga y'imbere igize umuntu nka moteri y'umuntu ni ibitekerezo. So umugabo rero iyo tuvuga umugabo turavuga ibitekerezo, ntago tuvuga ubwanwa, ntago tuvuga igihagararo, ntago tuvuga amafaranga ufite, ntago tuvuga icyubahiro ufite, turavuga ibitekerezo ufite. So umugabo ni umutunzi mu bitekerezo, imbere y'Imana afite inshingano muri bya bitekerezo bye kwita ku mugore we. Muri bya bitekerezo bye afite inshingano yo gushyiraho umurongo umugore we agenderaho. Icyo ni kimwe. Cya kabiri kanihute nabarambira. Cya kabiri umugabo afite amaso. Amaso ni vision. Umugabo afite inshingano yo gushyiraho iyerekwa n'umurongo urugo rugenderwaho. Cya gatatu umugabo afite amazuru. Hari ingo nyinshi abagore babo bahora bapfukiranye badahumeka. Umugabo niwe ufite ubushobozi butuma urugo rwe rwishima cyangwa rutishima. Ibyo bijyanye no guhumeka cyangwa no gupfubiranywa. Nyebwe wenda ntago murava mu nzu zirimo gushya. Nyewe nigeze kuva mu nzu ishya kera, ariko iyo uhira mu nzu ntuhumeka. Hari ingo nyinshi zimeze nk'inzirimo gushya, ariko ibyo ikibitera niki ni umugabo. Umugabo niwe ufite capacity yo gutuma urugo rwe rwishima cyangwa ruhumeka. So icyakare ni umunwa, advocate. Umugabo ni afite umunwa uri ku mutwe, nicyo turimo kuvuga. So umugabo avuganira umugore. Uzarebe iyo urwaye mu nda, ujya kwa muganga ugaca amarenga gutyo ukavuga ngo mu nda harandya, oya ubwira muganga ukoresheje umunwa ngo ndaribwa mu nda. So umugabo niwe muvugizi w'umugore we, uramuvuganira, uramuburanira, uramurengera. Icya gatanu kiri ku mugabo na amatwi. Umugabo afite amatwi. Aya matwi ari hano ku ruhande abereyeho kumva Imana no kumva umuryango wawe no kumva umugore wawe. Uwo ni umugabo. Ku rundi ruhande rero urashaka kumenya ubumwe bw'umugabo n'umugore. Tubonye ko umugabo ari uyu mutwe. Bibiliya yitweretse ko umugore ari iki gice cyo hepfo. Iki gice cyo hepfo nacyo ni icyangombwa, kuko icyambere na mbere nicyo cyikoreye umutwe. Isobanura ngo umugabo ntiyabaho, ntago umutwe wabaho hatariho igihimba cyo hepfo. Ibi nkunda kubibwira abagabo. Mugabo dukurikiye mugabo dukurikiye iyaba wamenyaga yuko uri mu kirere ugomba kumenya ko umugore twongeye kubasuhuza mwese bakunzi b'ibiganiro by'inkingi y'umuryango. Turizera ko muri amahoro, twizera abari hirya na kure ko Imana ikomeje kubarinda. Izina ry'Imana rihabwe icyubahiro. Iyi rero ni ya saha na wa munsi y'ikiganiro cy'umuryango, aho twese tuba turebera hamwe ikibazo kiri mu muryango ariko tugishakira n'igisubizo. Mbibutse ko inkingi y'umuryango ari cano ikora ku biganiro by'umuryango igamije kugarura Edeni mu miryango. Turizera rero ko mwese mutari kure yicana nkuko mubizi ntabarambiye. Buri munsi mba nabazaniye umutumirwa ndetse n'isanganyamatsiko tuza kuvugaho. Ntarajya muri byinshi, ndagira ngo umutumirwa wacu uyu munsi abanze yibwira abadukurikiye. Ni karibu. Murakoze cyane. Nitwa Ntayomba Bosco, abantu bakunda kongeraho pasiteri, missioneri, bongeraho amazina menshi, nawe washyiraho ibyo ushaka, ariko nkunda kwivuga nka Ntayomba Bosco, mba numva bihagije. Ni umupasiteri muri Zayoni, ariko nkaba n'umubwirizabutumwa mu bundi buryo bujyanye no kugarura abantu kuri Kristo. Bitoroshye kumvugira hano kubw'umutekano wacu. Twishimiye ubutumire bwanyu. Mu by'ukuri umuryango ni urutirigongo rwa buri kintu cyose. Umuryango ni urutirigongo rw'ubucuruzi. Iyo ucuruza utaha mu muryango urimo impagarara biba ari ibibazo. Umuryango ni urutirigongo rw'umurimo, muhamagaro. Iyo ukorera Imana ariko umuryango wawe ufite ikibazo, uba ufite ikibazo nawe. Umuryango ni urutirigongo na politiki. Abanyapolitiki bataha habi, bataha mu rugo rufite impagarara, nanone politiki zabo ziba zipfuye. Muri make turi bubirebe cyane, ariko icyo nshaka kuvuga nishimiye ko mudutumiye mu kiganiro nk'iki ngiki, kuko ni kimwe mu bantu, ni bimwe mu nyigisho dutanga cyane. Duteranya abashakanye, duhuza amatorero, tukagira ngo turebe ko twagarura ireme n'icyubahiro cy'umuryango
mu rwego rwo gutunganya itorero. Turabishimiye rero ko mwadutumiye, Imana ibahe umugisha. Amen. Pastor murakoze cyane, ngira ngo abakurikiriye cyane mwamwumvise ngo yitwa Pastor Ntayomba, ariko Pastor ngo niryo bishyiriraho buriya ngo ariko ubundi yitwa Ntayomba, ariko mu cyubahiro kereka tumwite Pastor Ntayomba. Imana imuhe umugisha kuba yemeye kwitabira ubutumire bwacu, abaye nk'uvugamo gato ibintu bikomeye, n'uwasoreza ahangaha ikiganiro yaba agiye yumvise ibintu bitoroshye, kereka niba ari yenyine ubyumvishe. Pastor mwakoze rero kwitabira ubutumire bwacu. Rero abadukurikiye nk'uko mubizi tuba dufite ibyo tugiye kuganiraho. Uyu munsi nazanye umukozi w'Imana kugira ngo twungurane ibitekerezo. Nahoze ntekereza kare ntegura iki kiganiro, bivuze kubera ko mubaye nk'ababikomoje hati umuryango utameze neza, politike ntizagenda neza, business ntizagenda neza, nta n'ikintu uzakora ngo kigende neza, no gusenga ntuzasenga. Birakomeye, ntimujye kure y'iki kiganiro. Byatumye rero kare nahoze ntekereza, ngira ngo hari wagira ngo twari turi kumwe, nahoze nibaza ukuntu abantu bakwiye kumenya ko umuryango ari ryo nakwita nka fondasiyo y'ibintu byose ku isi. Nayitegereje sanga nicyo kintu cya mbere Imana yaremye. Imana ijya kurema yahereye ku mugore n'umugabo, irangije yongeraho ibingibi biri kudutandukanya uyu munsi, ibintu, imirima, abana, abo baje, aba bantu bamaze kubaho, umuryango wabanje kubaho. Ariko rero Pastor ngira ngo hari mbayisanganiriko nababwiye, ariko muze kuza mutubwire ijambo ry'Imana rivuga ngo umuntu azasiga se na nyina ngo aze abane, umugabo azasiga se na nyina z'abane, umugore we akaramata, babe umwe. Nabahamagaye kugira ngo mutubwire Pastor, iki cyanditswe mwebwe mu cyumva gute? Ese birashoboka ko umuntu ashobora kuba umwe n'undi muntu? Hanyuma niba tuvaho ngaho ndakomeza mbabaze ibyo nibaza, mbariza benshi, imbaga nyamwinshi dukurikiye. Imana ibahe umugisha. Rero urakoze. Ariko mbere yuko icyo kibazo ni ikibazo cyiza cyane cyane, ukurikije no mu nyigisho zanjye, abakurikira menya Bibiliya, nicyo kibazo turimo kuvuga muri kino gihe mu Efeso 5 uhereye kuri 23, uyu munsi tugeze kwa 29. Ariko mbere yuko ngera aha ngaho reka mbanze ngusubizeho muri Edeni kuri Adamu na Eva. Imana yaremye umuntu, iyo Bibiliya ivuga umuntu ibivuga umugabo. Iyo Bibiliya ivuga umuntu, man, ivuga umuntu ibivuga umugabo. So nyuma rero yagiye kurema umuntu, yaragennye inshingano wa muntu azakora, ariko igiye kubona ibona uyu muntu atazazishobora, iravuga ngo reka muhe umuki umufasha, imuha umufasha. Bibiliya iravuga ngo umukwiriye, nkunda Bibiliya y'ikirundi uko ivuga, iravuga ngo baberanye, umufasha baberanye. Ariko nyuma haje kubaho ikibazo mu itangirira ibice bitatu. Wa muntu wari muri Edeni ntago ari we muntu uri mu bice bitatu kuva ku murongo wa 10 kuzamura hejuru kugeza uyu munsi. Umuntu uri muri Edeni, Adamu wo muri Edeni yari atunganye, ariko Adamu wa nyuma ya Edeni, wa wundi wariye ku mbuto, we yari ahindanye. Ntago nzi niba abantu babyumva, ariko hari ugutungana, hari no guhindana. So baratandukanye rero, baratandukanye. Nitugera ku kiganiro cyo kubyara no kuringaniza urubyaro, aho niho uzabyumva neza niba hari igice cyacyo uteganya, kuko nabyo ni ibintu biri controversial, ni ibintu abantu barimo kujimaka cyane. Icyo nicyo nashakaga gukurayo, ngo umenye ngo hariho Adamu wa mbere y'icyaha na Adamu wa nyuma y'icyaha, kuko biravuga ngo twese twakoze ibyaha ntitwashyikira ubwiza bw'Imana. Ukuntu rero Imana ifata uyu Adamu wo mu cyaha itandukanye nuko ifata Adamu wa mbere y'icyaha. Ariko ibyo tuzabigarukaho, nta kantu nageragezaga gukurayo gusa. Rero ntinyira aho ngaho, Adamu wa mbere Imana yamuhaye umufasha. Iyo umuntu avuze ngo reka nze ngufashe, biravuga iki?
aje kukunganira icyo wowe urimo gukora. So Imana yahaye umugore rero nk'umufasha w'umugabo. Nuvuga ngo niba ntacyo ufite ukorera Imana, nta n'impamvu ufite yo kugira umufasha. Atagira udutera amabuye, ariko ninuza ni umurongo w'iki cyanditswe. Ravuga ngo reka muremere umufasha umukwiriye, aze kumufasha. So nuvuga ngo niba uri umugabo ukaba ntacyo umaze, ukaba ntacyo ukora, ntacyo wica, ntacyo ukiza, ubayeho mbega ni wowe gusa, nta n'umugore ukwiriye. Kuko umugore ni ukuboko kw'Imana kuza kukunganira mu buzima buri positive, ubuzima bwubaka, ubuzima buzana impinduka mu rwego rw'ubumana. Okay, so ese bishoboka bite ko umuntu noneho yaba umwe n'uwo bashakanye? Kambanze nkubwire mu ncamake bimwe mu bintu by'ingenzi Imana yagambiriye cyangwa yagemye ku muryango. Nako icyo ugomba kubanza kumenya kugushaka. Icyambere na mbere ugomba kumenya yuko gushaka ni umushinga w'Imana. Imana niyo yagemye gushaka, ntago ari umuntu wigeze agena gushaka. Ntago Adamu yigeze yicara ngo avuge ngo uyu munsi ariko nkwiriye umufasha. Ahubwo Imana niyo yamurebye ibona kwiriye iki umufasha. Birashaka kuvuga iki? Niba uzashaka neza, reba Imana nayo ikurebe. Igihe cyo gushaka nikigera izazana umufasha mukwiriranye. Icyo ni ikintu cya mbere. Cya kabiri nuko gushaka bigomba ibintu bibiri. Ugomba kumenya wowe washatse cyangwa wowe uzashaka. Icya mbere nuko bigomba kuba ari ibyiteka, permanent. Icya kabiri nuko bigomba kuba ibyo kwishimirwa, intimacy. Reka nsubiremo ibyo ngibyo. Mu Kinyarwanda baravuga ngo urushako rurihanganirwa, ariko mu Gikristo turavuga ngo urushako ruranezererwa. We enjoy marriage, we don't endure marriage. Ntabwo twihanganira urushako, ahubwo twishimira mu rushako. Imana yagennye yuko kubana kw'abashakanye bigomba kuba ibyiteka ryose, kandi bagomba kuba muri rwa rushako babyishimiye, bishimiye kubana. Taza kumbaza ngo kubera iki uyu munsi batishimanye, nabwo tuzabigarukaho n'iyindi ngingo ya kabiri. Icya gatatu, urushako rwacu ni ishusho ngari igaragaza umubano w'itorero na Kristo, umubano w'Imana n'abantu bayo. So gushaka kwawe bifite icyo byerekana, kubana n'umugore kwawe bifite icyo byerekana. Either ku ruhande rumwe birerekana umubano w'Imana n'abantu bayo, cyangwa se birerekana umubano w'ubwami bw'umwijima muri wowe. So nibyo twita figurative speaking. Nuwango mu mibereho yabyo yo kubana nk'abantu kw'abashakanye ni ishusho yerekana umubano w'Imana n'abantu bayo cyangwa n'itorero. Turi bubirebe. Hanyuma rero ibyo ngibyo turimo kugerageza kuvuga umugambi w'Imana kugushaka. Okay, noneho icya gatanu nuko urushako ugomba gutandukanwa n'urupfu. Ibyo nabyo tuzabigarukaho. Ikindi nuko gushakana n'umuntu utizera kirazira. Navugaga ku mugambi w'Imana kurushako. None reka tugaruke ku kibazo cyawe. Turasoma Abefeso 5:23. Turasubiza cya kibazo kivuga ngo ni gute umuntu umugore n'umugabo baba umwe. Ubu busobanuro ngiye kubaha bene data mudukurikiranye nibwo busobanuro bwa mbere muri Bibiliya itanga bwatanzwe na Paulo kubijyanye n'abashakanye. Iyo dusomye Abefeso 5:23 aravuga ngo wenda reka duhere kwa 22. Aravuga ngo bagore mugandukira abagabo banyu nkuko mugandukira umwami wacu. Umurongo ushaka na 23 ni impamvu abagore mugomba kugandukira abagabo banyu, kuko umugabo ari we mutwe w'umugore we, umutwe w'umugore nkuko Kristo ari umutwe w'itorero ari naryo mubiri we, ni nawe mukiza waryo. So hano twumvise ko umugabo ari umutwe w'umugore. Tugiye nanone mu Bakorinto ba mbere 3, Abakorinto ba mbere 3 mwihangane dusome ibyanditswe kugira ngo ibyo tuvuga bibe bifite ishingiro ryumvikana. 3:11
no ni 11:3 mumbabarire. Reka dusome nanone iki cyanditswe mwumve icyo Bibiliya itubwira. Ariko hariya tubonye yuko umugabo ari umutwe w'umugore. Hano Abakorino ba mbere 11:3 haravuga ngo ariko ndashaka yuko mumenya ko umutwe w'umugabo wese ari Kristo, kandi ko umutwe w'umugore ari umugabo we, kandi ko umutwe wa Kristo ari Imana. Hano baravuga ku mugabo. Tugarutse rero mu Befeso noneho 5 aho twari turi 23 tubonye yuko umugabo ari umutwe w'umugore we. Ariko dukomeje noneho ku murongo wa 27 wa 28 uko niko abagabo bakwiriye gukunda abagore babo nk'imibiri yabo. Abyumvise? Mugabo uri umutwe w'umugore. Umugore wawe nawe ni iki? Ni umubiri, kuko nta mutwe utagira iki? Umubiri. Umutwe wose ugira iki? Umubiri. Mu yandi magambo barimo kuvuga ngo umutwe ni umugabo, igihimba cyo hepfo ni umugore. So ubumwe bwacu nabo twashakanye buza gute? Kaduhere ku mugabo. Iyo tuvuga umutwe turavuga ingingo 5. Icya mbere na mbere ni ibitekerezo, ni ubwonko. So umuntu kugira ngo abeho nuko aba afite ibitekerezo. Iyo atafite ibitekerezo sinzi ururimi bamwita ngo abari zonto. Iyo umuntu uwo ari we wese, waba umugore waba umugabo, iyo ufite ikibazo mu mitekerereze ntago uba wuzuye, kuko umuntu ni iki? Ni ibitekerezo. Kanga usubira inyuma nkweretse uburyo umuntu ari ibitekerezo. Iyo tugiye mu Itangiriro 1:26 na 2:7 dusanga Imana irema umuntu. Ariko mu Itangiriro 1:26 umuntu yari mu bitekerezo gute? Imana yaravuze ngo reka tureme umuntu agira ishusho yacu ase natwe. Reka tureme, iyo ni plan, ni gahunda, ni igitekerezo. Noneho rero mu murongo wa 2:7 mu Itangiriro 2:7 Bibiliya iravuga ngo nuko Imana irema umuntu mu mukungugu wo hasi. So bivuga ngo mu Itangiriro 1:26 umuntu yari igitekerezo, yari mu bitekerezo by'Imana. Ariko Imana imurema neza mu buryo bufatika muri 2 umurongo wa 7. Niki nshaka kuvuga? Imana ijya kurema umuntu yabanje kumutwita mu bitekerezo byayo, yabanje kumugira mu bitekerezo byayo. Niyo mpamvu umuntu atandukanye n'ibindi biremwa byose. Igiye kumurema nayo moteri, hari icyo twita mu Cyongereza, ari cyo twita core value, core identity, imiterere y'imbere y'ibanga y'imbere igize umuntu. Nka moteri y'umuntu ni ibitekerezo. So umugabo rero, iyo tuvuga umugabo turavuga ibitekerezo, ntago tuvuga ubwanwa, ntago tuvuga igihagararo, ntago tuvuga amafaranga ufite, ntago tuvuga icyubahiro ufite, turavuga ibitekerezo ufite. So umugabo ni umutunzi mu bitekerezo. Imbere y'Imana afite inshingano muri bya bitekerezo bye kwita ku mugore we. Muri bya bitekerezo bye afite inshingano yo gushyiraho umurongo umugore we agenderaho. Icyo ni kimwe. Cya kabiri kanihute tutabarambira. Cya kabiri umugabo afite amaso. Amaso ni vision. Umugabo afite inshingano yo gushyiraho iyerekwa n'umurongo urugo rugenderwaho. Cya gatatu umugabo afite amazuru. Hari ingo nyinshi abagore babo bahora bapfukiranye badahumeka. Umugabo niwe ufite ubushobozi butuma urugo rwe rwishima cyangwa rutishima. Ibyo bijyanye no guhumeka cyangwa no gupfubiranywa. Niye wenda ntago murava mu nzu zirimo gushya. Yewe nigeze kuva mu nzu ishya kera, ariko iyo uhira mu nzu ntuhumeka. Hari ingo nyinshi zimeze nk'inzirimo gushya. Ariko ibyo ikibitera niki? Ni umugabo. Umugabo niwe ufite capacity yo gutuma urugo rwe rwishima cyangwa ruhumeka. So icyakare ni umunwa, advocate. Umugabo ni afite umunwa uri ku mutwe, nicyo turimo kuvuga. So umugabo avuganira umugore. Uzarebe iyo urwaye mu nda, ujya kwa muganga ugaca amarenga gutyo ukavuga ngo mu nda harandya. Oya, ubwira muganga ukoresheje umunwa ngo ndaribwa mu nda. So umugabo niwe muvugizi w'umugore we. Uramuvuganira, uramuburanira, uramurengera. Icya gatanu kiri ku mugabo na amatwi. Umugabo afite amatwi.
aya matwi ari hano ku ruhande abereyeho kumva Imana no kumva umuryango wawe no kumva umugore wawe. Uwo ni umugabo. Ku rundi ruhande rero urashaka kumenya ubumwe bw'umugabo n'umugore. Tubonye ko umugabo ari uyu mutwe. Bibiliya rero itweretse ko umugore ari iki gice cyo hepfo. Iki gice cyo hepfo nacyo ni icyangombwa kuko icyambere na mbere nicyo cyikoreye umutwe. Isobanura ngo umugabo ntiyabaho, ntago umutwe wabaho hatariho igihimba cyo hepfo. Ibi nkunda kubibwira abagabo. Mugabo dukurikiye mugabo dukurikiye iyaba wamenyaga yuko uri mu kirere ugomba kumenya ko umugore wawe ni ugushyize mu kirere. Ubu uramutse ugiye kuryama umutwe ukawurambika hasi, hari aho umutwe wagera. Ibitekerezo byawe byahera hasi hariya, iyerekwa ryawe ryahera hasi hariya, imvugo yawe yahera hasi hariya, imirimo yawe yahera hasi hariya. Umugore niwe wikoreye umugabo. Ariko reka tubanze turebe. Twavuze ngo iki gice cyo hepfo n'umugore, amaguru afite nde? Aho ureba ntago ushobora kugerayo amaguru atakujyanye. Turimo kuvuga ku bumwe bw'umugabo n'iki n'umugore. Aho ureba n'ibyo ugambirira gukora, amaboko niyo abyandika agakora plan, niyo abikora. Afitwe nande? Kuko twabonye ngo reka muremere umufasha, agufasha kugera aho ureba, agufasha gukora ibyo utekereza. So ariko hari ikintu cy'ingenzi gikomeye. Umutima uri mu mugore. Birashaka kuvuga iki? Iteka ryose ibyo twita decision making muri management, mu bijyanye no gushyira ibintu ku murongo, nuko habaho ubwumvikane bw'ibitekerezo bw'ubwonko n'umutima. Iyo igitekerezo kije mu bwonko gihita kiba cyoherezwa mu mutima ukagisuzuma, noneho ugatanga igisubizo mu bwonko, ugafata icyemezo kijyanye. Urabona ubaye uri umugabo ugapfa gukora ibyo utekereza, nanone waba utuzuye, waba uri zonto, waba ufite ikintu ubura. Kugira ngo rero ibintu bigere neza nuko icyo utekereje ubanza kukireba neza mu mutima, wamara ukagiha umurongo. So umugore niwe ufite umutima. Noneho bishaka kuvuga iki? Muri bwa bumwe bwawe n'umugore wawe, nuvuga ngo niba uzanye igitekerezo n'ibyo, ariko banza igicishe umugore abanza cya proving cyangwa cyange. Impamvu ingo nyinshi uyu munsi zifite ibibazo nuko umugore kenshi na kenshi niwe ufite amaboko, niwe ufite amaguru, niwe ubishyira mu bikorwa. Bagagena rero ibintu atumva, umugabo akagena gukora ibintu atumva. Reka tube turetse kujya ahangaho tubanze tugaruke. So umutima ufite umugore. Impamvu umugore afite umutima ni ukugira ngo abashe gusuzuma no gushyira ku murongo ibyo umugabo atekereza, niwe mbega ubishyira mu bikorwa. Umugore niwe ufite ibihaha. Ibihaha bikora iki? Oxygen, umwuka. Amaraso yohereza, umutima wohereza amaraso mu bihaha, ibihaha bikayashyiramo nuza oxygen, umwuka mwiza, hanyuma akagenda akamanuka akajya mu mubiri. Uko agenda ajya mu mubiri niko agenda atakaza umwuka, noneho akagaruka mu mutima, akagaruka mu bihaha, akongera agafata. So umugore birashaka kuvuga ngo niwe muhuza bikorwa w'ubuzima bwose bw'umuntu. Bishaka kugereranywa n'iki? Niwe manager w'urugo. So igitekerezo cyiza cyavuye mu mugabo akacyumvikanaho n'umugore we, biroroha cyane iyo umugore agishyize mu bana no mu bakozi no mu bashyitsi no mu baturanyi no mu bantu bagenda baza. N'ibindi n'izindi ngingo ni nyinshi cyane. Umwijima uyungurura ibyo kurya, murabizi. Impyiko ziyungurura amaraso, udafite impyiko ntubaho. Byose biri muri uyu muntu wo hepfo. Ndashaka kuvuga iki rero? Nkuko umutwe ukenera umubiri ngo ubeho, kandi nkuko umubiri nawe ukenera umutwe ngo ubeho, niko ubumwe bw'umugabo n'umugore buteye. Ibi ndabivuga mu murongo ujyanye n'ijambo ry'Imana, Bibiliya, mu miterere na gahunda z'Imana. Noneho reka tugaruke inyuma twibaze, ese umuryango wo ubundi ni iki? Kugira ngo noneho tubizamurane ahangaho. Hari imiryango ibiri. Abatumva icyongereza batubabare. Hari icyo twita nuclear family na extended family. Iyo tuvuga umuryango hano muri Bibiliya turavuga nuclear family, ni umuryango w'imbere. Umuryango w'imbere ubwo turavuga umugabo n'umugore n'abana. Uyu ni wo muryango Bibiliya wa mbere na mbere Bibiliya iha agaciro.
noneho ku ruhande rw'uyu muryango hari ba papa, hari ba mama, hari babyara bacu, hari barumuna bacu, hari bakuru bacu, hari baramukazi bacu, hari baramu bacu. Abo bose iyo baje baza biyongeraho kuri wa muryango mugari. So iyo tuvuga umuryango mugari nako umuryango wo mu buryo bw'ubumana uhera kuri uyu nguyu, kuko no muri wa muryango mugari bagiye bafite uyu muryango w'imbere wabo aho bari. So imibanire yabo ishingira ku bwuzuzanye bw'umutwe n'umubiri. Hari ibintu bitatu by'ingenzi bigomba kuranga ubumwe bw'aba bantu. Icya mbere na mbere ni igikorwa cyo gutega amatwi. Iyo umubiri iyo uhiye ku kuboko, umutwe uravuga ngo habaye iki ku kuboko, utega amatwi kibaye ku kuboko. Iyo uribwa mu nda, umutwe ntabwo uvuga ngo turapanga ibi ngibi, ahubwo urabanza ukavuga mu nda hari ikibazo. Iyo uribwa mu mutwe, umubiri wose urahagarara ukabanza ukumva iki. So mu muryango, iyo tuvuga mu muryango, tubonye ko ari umugabo n'umugore nibo bakora first family, nibo bakora umuryango w'ibanze. So kugira ngo uyu muryango ubanze ubashe guhagarara no mu bumwe, nuko icyambere na mbere hagomba kubaho kumva, listening, gutega amatwi. Ushobora kugutega amatwi ntakumva, birashoboka, ariko kumva iyo ndi bwumve. Nkunda kubwira madamu abizi muri kino gihe twebwe nyine ibintu byaba nyine ni muri ibyo ariko nitubigeraho nabyo tuzabivuga. Iyo utegura uwo mwashakanye wenda muri buryamane nko muri uwo mugoroba, hari ukuntu muvugana, namubwira ngo umuntu avuga, ndakumubwira ngo umuntu avuga mu buryo bwinshi, ntago mvuga n'umunwa gusa. Iyo nayuye mba mvuze, iyo nkwiciye ijisho gutya mba mvuze. Iyo ushobora kugira gutya nishima gutya, wowe tuvugana madamu ugahita umenya icyo mvuga, cyangwa nagira gutya ugahita umenya icyo mvuga. So nuvuga ngo mubashakanye mu muryango bagira ururimi rwabo, bagira language yabo, ni langage yarya mu Gifaransa, bagira ururimi rwabo rubahuza. So ni ngombwa rero mu mibanire yabo baratega amatwi kandi baragenzura. Ni ibintu bitatu nanone, baragenzura, observation, barinterpretinga, basobanura ibyo barebye n'ibyo amarenga babonye. Icya gatatu bakapplying, bakamenya igikwiriye gukorwa. So bagira communication yabo, niyo mpamvu bagirwa no gutega amatwi cyane. Icya kabiri ni inshingano, responsibility. Umutwe ufite inshingano ku mubiri wose, n'umubiri wose ufite inshingano ku mutwe. Umugabo afite inshingano mbere na mbere ku mugore we, n'umugore afite inshingano mbere na mbere ku mugabo we. Dufite ibibazo muri kino gihe cyane cyane ko niba ari iterambere, niba ari ukuyoba, niba ari iki, abana basigaye baratandukanyije abagabo n'abagore. Ariko ntago ari byo. Mbere na mbere priority yawe mugore ni umugabo wawe, nawe priority yawe mugabo ni umugore wawe. Mbaye urugero ho gatoya, tuza gutura i Kigali 2014, abana bacu bari bakiga muri primaire, bigaga i Nyagatare. Tubasiga mu rugo iwacu, tubasiga no ku ishuri, turabishyurira, tuzi Kigali na mama wabo. Abantu baranseka ngo ye baba we ngusiza abana ngo hagiye Kigali wenyine ugasiga umugore. Ndababwira aba bana bansanganye na nyina wabo, bazakura bagende bansigane nawe. So nibajye kwiga baveyo barye baryame, nago ngiye kuba nyine ngo nabana. Urabyumva? Ntaga abana Bibiliya ivuga ngo Imana yateranije n'akagira ugira ati ugitandukanye. So abana nago bakwiriye kubatandukanye. Kubera iki? Umugore ufite inshingano ku mugabo wawe, nawe mugabo ufite inshingano ku mugore wawe. Ndetse Bibiliya iravuga ngo kuko umugabo adatwara umubiri we, aho gutwarwa n'uwo mugore we, ndetse n'umugore ntagatwara umubiri we, aho gutwarwa n'uwo mugabo we. So icyo ni cya kabiri, inshingano. Nuvuga ngo ubumwe bwabo bushingiye ku kwitana naho, amwitaho n'undi akamwitaho. Nenge kuvuga umuntu umwe dusenga nahari uramuzi ariko ntawe mvuze. Umugore abikantaranje, undi abikantaranje. Amambere twahuriye mu mujyi ari kuri telefone ngo pasteur ngo Yesu ashimye ngo ndetse ngo tukebwe tuzgubakira kuri telefone. Urwo naga urugo, naga that's not a family mu byukuri, you know. Icya gatatu ni ukwitaho. Hari inshingano ariko n'umutima witaho. Umutima witaho ni ugutera gutega amatwi, ni ugutera kumvira, ni ugutera kubahiriza igihe, ni ugutera kubahiriza gahunda, ni ugutera kwisiga ubusa kugira ngo uwo mwashakanye mubane mu buryo bukwiriye. Mvuze ibintu byinshi ariko muri make icyo dushaka kuvuga ni iki. Turashaka kuvuga ngo ubumwe bw'abashakanye
bushingiye n'uruvange, nta nubwo ari babiri, n'umwe, kuko umwe ni nk'umutwe undi ni nk'umubiri. Niyo mpamvu bidashoboka gutandukana imbere y'Imana. Ntago bishoboka gutandukana iyo abantu batandukanye. Iyo utandukanye n'uwo mwashakanye, ubutandukanye n'Imana, ubutandukanye n'ubugingo buhoraho, ubutandukanye n'ibihe byiza. Imbere y'Imana nta gutandukana. Ndetse iyo usomye Maraki 2 harabivuga umurongo wa 16, havuga ngo kuko nanga gusenda, uko niko ikinyarwanda kivuga. Ariko iyo usomye Bibiliya y'Icyongereza ngo nanga gutandukana, ngo ndetse nanga n'umuntu uca inyuma y'uwo bashakanye akaryamana n'undi batashakanye. Nicyo Bibiliya yita ngo nukwambika ubwambure bwawe. Iyo ugiye gusambana uba wambitse umugore wawe ubusa, cyangwa se uba wambitse umugabo wawe ubusa. So ubumwe bwabo ni ibintu bivanze mu maraso, ntago wabitandukanya. Murakoze. Birakomeye pastor, ndumva inyigisho yabaye ikindi kintu. Musobanuye ubumwe mu buryo bugari cyane. Ati kuba umwe bikubiyemo ibintu byinshi, ariko nkagaruka nkavuga nkurikije ibisobanuro muduhaye bitangaje n'ukuri. Nkagaruka nkavuga nti none pastor, uyu munsi ni ikihe kibazo gihari? Bishoboka bite ko umutwe uriho ugenda wonyine, agahanga karihirika kagihirika, amaguru akagenda atazi yareba? Pastor, biri kuva he? Bimeze bite? Ubona ari ubuhe muti? Ikibitera ni byinshi mushiki wanje. Icya mbere na mbere, twavukiye mu byaha. Nibyo byari natangiye nkubwira. Nabwiye ngo Adamu wa mbere wo muri Edeni na Adamu wa kabiri wa nyuma ya Edeni baratandukanye. Iyo dusomye Abaroma igice cya 3 n'umurongo wa 10, reka wenda twasome, nago abantu bataza kuvuga ngo ariko aba bantu ko badasoma Bibiliya, kubera ko dufite ibyanditswe byinshi, nago twajya kubisoma byose ngo tubigire. Ariko reka wumve ingorane ya mbere. Ingorane ya mbere, iyo dusomye Abaroma 3 n'umurongo wa 10, aravuga ngo nuko tuvuga iki? Mbese turabaruta? Oya da, habe na gato, kuko tumaze guhamya abayuda n'abagiriki yuko bose batwarwa n'ibyaha. Umurongo wa 10 none uwo n'uwa 9, nkuko byanditswe ngo ntawe ukiranuka n'umwe, ntawe umenya, ntawe ushaka Imana, bose barayobye, bose bahindutse ibigwari, ntawe ukora ibyiza n'umwe, umuhogo wabo n'imvi irangaye, bariganishije indimi zabo, ubusagwe bwica buri mu minwa yabo, akanwa kabo kuzuye ibitutsi n'amagambo abishye, ibirenge byabo byihutira kuvusha amaraso, kurimbuka n'umubabaro buri mu nzira zabo, inzira y'amahoro ntibarakayimenya. Kubaha Imana, wo n'umurongo wa 17 n'umunani, kubaha Imana ntikuri imbere yabo. Icyo nshatse kuvuga, impamvu usomye iki cyanditswe n'iki, ni point imwe ivuga ngo umuntu ni mubi. Izi ngorane ubona zidushikami. Reka nsubire inyuma gatoya. Ubundi amazina yanjye nyayo iyo banyise mu rugo nitwa Ngabonziza John Bosco, ariko kubera ibyo nasanze papa akora mu rugo, mama yatubyaye turi 11, ariko muri abo bana bose ntawe yigeze arera. Yarabyaraga, papa yamuteraga inda akahukana, akagenda akajya iwabo, akabayo, akabyara. Umwana yagera umwaka n'igice akarwara, bata umwana arashaka gutaha, cira umwana se nibwo azakira, akamuzana, yagera papa akamuharara amezi 2 akamutera indi nda. Nguko yatubyaye twese 11. Papa yapfuye ejo bundi 2016, mama yarahukanye, urebe uko tungana uko. Yarahukanye, yapfuye afite abuzukuru 20, hagati ya 27 n'I9, nago nibuka. Ubu bamaze kurenga 30. Tekereza umuntu ufite abuzukuru, noneho nyirakuru wabo buzukuru yarahukanye. Nkuramvuga ngo ntago nzakora ibyo papa akora, mpungira mu rusengero. Niyo mpamvu nihinduye amazina. Ngabonziza ndaryanga, kuko numvaga rifitanye isano n'imiterere ya papa. Niyita Ntayomba. Ntayomba ni ijambo ry'Ikigande rivuga ngo ntatongana, si yomba.
Ntayomba nita Ntayomba John ndikuraho nshyiraho Bosco, Ntayomba Bosco. Kubera iki? Umuntu ni mubi. Abagabo biyita beza ariko mu by'ukuri natural sense mukuri gufatika kwa nyako ari babi. Abagore ni babi. Ikibazo dufite rero uragenda wukigira mwiza kandi Bibiliya tubwiye ngo ntawe ushaka Imana, ngo kubaha Imana ntibiri imbere yabo, inzira y'Imana ntibayizi, ngo imihogo yabo ni imva zirangaye. Mbega abantu ni babi. Iyo ni ingingo ya mbere. Ububi abantu benshi bakunda kubwita ngo ni icyaha ngo cy'inkomoko. Nubwo ntago ari icyaha cy'inkomoko, ahubwo ni nature, ni imiterere. Tubibona neza mu Bagalatiya nanone 5:19, tukabisanga muri Mariko 7:20, magambo Yesu yavugaga, aravuga ngo mu mutima y'abantu havamo ibi: gusambana, guheheta, ibiteye isoni, inzangano, amacakubiri, uburiganya, ubugome, ubugizi bwa nabi, ibintu byinshi. Mbega ni ko umuntu ateye. Iyo usomye Bibiliya icyongereza aravuga ngo ni sinful nature, ni imiterere y'icyaha itubamo. So ntago rero tujye tubifata ujibana mbega nka muri kino gihe abantu basambanye baravuga ngo ni imibonano mpuzabitsina, ngo ntago nta cyaha kirimo, babonanye. Urabona nakaga abantu bari mu cyaha ariko urimo kuvuga ngo ni imibonano. So natwe rero mu mwanya wo kuvuga ngo ni imiterere baravuga ngo ni icyaha ngo cy'inkomoko. Ni imiterere turimo, turi babi, dutunze ibibi muri twe. So ntutekereze rero ko umuntu mubi, Bibiliya iravuga ngo umuntu mubi wese ngo atanga ibibi abikuye mu bubiko bwe bubi. So kuko turi babi rero twirirwa dusukanaho ya misemburo, ya misemburo y'ububi yose niyo umugabo wabwira asuka ku mugore n'umugore agasuka ku mugabo, nuko rero barangiza bakarwana, barangiza bakanga kurya, barangiza umwakarara arebiriya n'undi akarara arebiriya, barangiza ejo ntibagendane, barangiza ejo nyine umugabo agatangira amaso, Satani kamuhandi maso agatangira kureba abandi bakobwa n'abandi bagore bagezweho, bityo urugo rugasenyuka. Iyo ni ingingo ya mbere, ni ububi. Ariko none ukavuga ngo se none ubwo bubi bukora iki kandi twarakijijwe? Iyo mpamvu tuje ku ngingo ya kabiri yitwa kutigishwa, lack of discipline. Ntago abantu bigeze bigishwa ngo bashyirwe ku murongo wa gahunda uberanye iz'Imana. Abantu barakijijwe, bamaze gukizwa baza mu nzu y'Imana, batera haleluya, barasirimba, ariko mu by'ukuri ntago bazi iki ijambo ry'Imana rivuga ku bashakanye, ntago bazi iki ijambo ry'Imana rivuga ku mugabo, ntago bazi iki ijambo ry'Imana rivuga ku nshingano y'umugore, ntago bazi iki ijambo ry'Imana rivuga ku itorero no ku mirimo y'Imana, ntago bazi muri make. So bariruka biyita ko bari beza ariko mu by'ukuri batarashorera imizi. Iyo dusomye Abefeso nanone 3:17 n'Abakolosayi 2:7, Bibiliya iravuga ngo kugira ngo Kristo ahore mu mitima yanyu mugomba gushorera imizi muri we. So abantu rero barakijijwe ariko ntago bigeze bigishwa ngo bashore imizi muri Kristo Yesu, barahuzagurika. Ibyo bituma rero batazi uburyo bwo bifatamo. Katuvuge wenda tugari cyo ku rugero twavuze. Bibiliya yatubwiye ngo mugore menya ko umugabo ari umutwe wawe. Ntago bivuze ko rero wowe usuzuguritse, nta mutwe wagenda muri kaburimbo wonyine, ukenera umubiri. So kuba rero uri umutwe nirwo ruhande uhagazemo mugabo, kuba uri umubiri nirwo ruhande uhagazemo. So iyo umaze kubimenya ukabyigishwa, ucisha make, urasenga, ujya inama kandi uca bugufi. None nawe mugabo umenya yuko ukeneye wa mugore kugira ngo ugere aho ureba. Ndakubwiza ukuri, abagabo badafite abagore, mfite data wacu utarashaka. Nababwiye ngo nago nababwiye ngira ngabo mfite umugore umwe n'abana bane n'abuzukuru babiri. Ariko mfite data wacu utarashaka. Iyo umurebye arababaje. Umuntu udafite umugore arababaje, ateye n'agahinda. So iyo wamaze kwigisha ijambo ry'Imana umenya agaciro k'umugore. Reka nsubire inyuma gatoya. Umugore ntago ari uwo kuryamana, ntago agaciro k'umugore ari sex, ntago ari imibonano mpuzabitsina. Agaciro k'umugore ni companion. Ukenera umugore kugira ngo we kuba wenyine, ukenera umugore kugira ngo ubone umujyanama, ukenera umugore
kugira ngo ugire amaferi ugire nkunda gukoresha amaferi umugore akora nka break uba ufite umuvuduko w'ibintu ariko umugore akakubwira ati banza ureke uzarebe tujya kugenda kavuga bitarashya kavuga ngo uretse ngo biraburaho gatoye wowe ugiye kugenda urumva gusa wirukanka mu byo ugiyemo ariko nyuma y'amasaha 3 urumva inzara ikwiriye uje kurya mu kabari tubyita kabari amahoteli tuyita kabari wanze kuzuriye kandi umugore yabyutse atete so ariko umugore aragenda akakubeshya akabizana ukaryoho ukagenda so umugabo udafite umugore ameze nk'imodoka idafite feri umugore ni wa ngombwa kuko amera nka feri ni wind breaker ni iyo tuvuga ntuzi birwanya isuri tuvuga ibiti ko birwanya umuyaga ntusambura amazu so iyo udafite umugore umeze gutyo nta feri ntufite rutangira ikindi ntago uba ufite manager w'ibyo ukora twebwe turakora tumeze nka bya katapira turarimbura turarima turakubita hasi ariko umugore niuza akarundarunda so nuvuga ngo iyo udafite umugore rero ibyo ukora byose biba indyo abasore bita bimesambaratika ibintu byose biba bitatanye ahantu hose iyo ni ingingo ya kabiri urayumvise kutigishwa ingingo ya gatatu bitera dusanga mu Baroma 12 ni ukwishushanya n'abikizi ingo nyinshi ziragerageza kwisimbukuruza kubaho ubuzima burenze ubushobozi bwabo barashaka kumera nk'abaturanyi babo baturanye bakora muri ministeri hari umudamu umwe amambere twahuye tugerageza kumuhugura aravuga ngo ngiyewe mfitanye ikibazo n'Imana ngo mu bantu duturanye tuyikanombe mu bantu duturanye ngo ninje udafite imodoka ngo kandi narakijijwe ngo kuki nafite imodoka urabona arambwira rero niba utayifite wenda Imana ntagira abona ko ari ngombwa yigira urumva ariko afite ikibazo arashaka kumera nk'abandi arashaka gusohoka ku gisenyi nk'abandi so nanone kwisumbukuruza no gukunda ibinezeza by'iki gihe ni yindi ngorane ya gatatu ituma abantu babana nabi itumye ingo ziri uko ziri itumye ingo zisenyuka kandi itumye abana babinyamaswa burya no gutandukana kw'abashakanye nta kibazo urushobora kugenda ukabaho udafite undi mugore ariko abana barangirika baragenda bakabibinyamaswa nkunda kubwira abantu bababwira ngo ni mwihanganirane kubw'abana banyu kugira ngo ejo tuzagira abaturage beza twe kuzagira imayibo twe kuzagira abasinzi twe kuzagira abantu bubaka intuzu ububyiniro babyina bacuruza n'intuzu so gushaka kwigereranya n'iby'iki gihe icyakane ni ugukunda impiya ukunda ifaranga abantu bibwira ko ubuzima bushingiye ku ifaranga ntago bazi ko ifaranga rishingiye ku buzima icyo tuzagisobanuraho mu buryo burambuye reka ndekera arakoze cyane umutumirwa wacu yatubwiye ibintu bikomeye cyane n'ukuri bikomeye cyane ngira ngo abari bakeneye kwiga muri izi dusa nk'abaganye ku musozo w'ikiganiro pastor ngira ngo mbwire abadukurikiye yuko iki kiganiro gifite igice cya kabiri aho tuzaza dusobanurwa tuvuga uburyo dukwiye kugira Kristo urufatiro rw'ibyemezo byacu cyangwa by'urugo rwacu ariko tugana ku musozo hari umuntu ushobora kuvuga ati ariko rero noneho numvisha urugo muri kuvuga ari urwake Kristo gusa none Kristo mushaka kuvuga ni iki izi ngizi zidasenga zo muzishize Imana yaziremye hehe yaziremye ryari kuko mwavuze urugo Imana yaremye mu bitekerezo muraruzana n'uyu munsi muvuga uburyo umuntu wabaye asenga yubaha Imana yakaba yafite ya matwi amubwira neza icyo akwiye gukora ari afite ya maso amwereka icyo Imana yamuremeye ariko ngira ngo hari abantu badafite ayo matwi badafite n'ayo maso pastor nabo kugira ngo mu munota umwe tudasiga tubacanze bakagira ngo isi yabarangiriye bo mwababwira iki pastor Imana ibaho umugisha hakaba rero n'abafite iyo Mana muriho muvuga b'Abakristo ariko babanye nabi buri gice kiri ukwacyo imbabarira ugira icyo ubwira aba bantu babiri mu munota nk'umwe gusa tugana ku musozi Imana ibaho umugisha reka tubanze tubwire aba bantu bariho mu buzima bwabo babayeho nk'inka n'ihene n'ibiti kuko agaciro k'umuntu burya ni Imana gusa iyo urebye Bibiliya hari ibyo twita dispensations ibihe byagiye bibaho
igihe cya mbere ni igihe cy'Imana yabanaga n'abantu, igihe cya kabiri ni igihe Kristo yazaga, igihe cya gatatu ni igihe cy'umwuka wera. Abantu batarashaka baracyari mu gihe cy'Imana gusa, batandukanijwe na Kristo, batandukanijwe n'umwuka wera. Noneho ikibabaje, ubundi gushaka, ubundi Bibiliya iravuga, ntabwo mvuga ngo mugende mu bikoreye mwe abadukurikiranye. Bibiliya iravuga ngo umuntu nakunda umukobwa ngo agende amufate amujyane amurongore. Ibi byo gusezeranya ni ukubahiriza amategeko y'igihugu turimo no kwibahiriza amategeko y'amatorero turimo. Ariko iyo ufashe umukobwa ntumusambanyi ukamujyana mukemeranya kubana nk'umugore n'umugabo, nta cyaha muba mukoze imbere y'Imana. Kubera iki? Kuko gushakana, kubana kw'abashakanye ni umushinga w'Imana. Muri mu mushinga w'Imana rwose ni byiza, Imana ibibakomerezemo. Ariko mukwiriye gutera intambwe ya kabiri wa mushinga w'Imana mukawukomereza mu murongo w'ubumana ari we Kristo Yesu. Nibwo umwuka wera azaza akavunagura umugabo. Ejo nari ndimo kubwira itorero, nari ndimo kwigisha ejo ku cyumweru, ndababwira niba hari umuntu uteye nabi muri iyi si ni umugabo. Niba hari umuntu w'umunyantege nkeya muri iyi si ni umugabo. Mu by'ukuri muri iyi si ukuyemo umugore n'umukene, isi yarara irangiye. Iyi si yikuyemo umugore n'umukene yarara irangiye. Umugabo arameserwa, arasasirwa, aragororerwa, amenyerwa amasogisi. Mbega umugabo n'umwana ntiwabatandukanya mu rugo. Imana yarakoze kuduha abagore, yarizi ko tubakeneye. So udafite Kristo ngo ufite umwuka wera, ntabwo ufite ikintu kigufasha wa mugabo. Njewe imyaka maze nkijijwe n'imyaka 20 ningahe maze nubatse mfite umugore. Nanjye ndakirana hari ubwo ikintu cyakinuza cya kigabo kijya kizamuka, nkumva kigiye kuntura hasi, ntangiza ariko nkuka ko mu byanditswe bavuga ngo ukunda umugore we aba yikunda. So bantu batarakizwa rero, nta kibazo mufite, urushaka urwanyu ruremewe imbere y'Imana. Ikibura ni kimwe, nuko mwinjira muri gahunda y'umurongo w'Imana. Kuri ba bandi noneho bavuga ngo turabanye, turakishijwe. Hari umuntu umwe ejo ya madamu yabyutse ambwira mu gitondo, umuntu umwe ejo yaramuhamagaye amubwira ibibazo ahura mu rugo rwe n'umugabo we, arababaye. Kandi umugabo we ni n'umukristo, si n'umukristo gusa ahubwo ni n'umubwirizabutumwa. Arababaye cyane. Bene abangabo bameze gutyo kandi barakijwe kandi bakaba bababaye. Ikibazo ni cya kindi twavuze ingingo ya kabiri. Muri buki ya mbere twavutse turi babi, iya kabiri ni ukutigishwa. Ntago twigeze twigishwa. Ikintu nabasaba ni mukurikirana inyigisho. Wowe ubwawe mureke kwitana ba mwana. Mugore wivuga ngo ni uyu mugabo wanjye, kuko wowe ubwawe numara kwakira iby'Imana muri ugatungana muri wowe. Bibiliya ivuga ngo iki? Ngo kwizera kwawe mugore gukiza umugabo wawe. Wowe mugore uranyumva, wowe mugore baraza kunkeke, numara guhinduka, impinduka iri muri wowe izahindura umugabo wawe. Nawe mugabo ca bugufi umenye ko urugo rw'umugabo ni umugore, ariko inzu nibirimo ni urugo rw'umugore. Abagabo nabo bajya bakora ikosa ngaho, agashaka kureba igikombe, agashaka kureba intebe, agashaka kureba wakandagiyeho, agashaka kumenya urugi, agashaka kumenya yayishoka ziri mu nzu, agashaka kumenya amasahana hari, ejo yareba gutya hasahani yasaga gutya ko nakibona. Ibyo ngibyo urimena umutima, ibyo ni inshingano z'umugore. Inshingano yanjye mu rugo iwanjye ndeba madamu, ibindi byose nkareba hanyeretse, bituma rero tugirana amahoro. Kandi koko nawe nkubashije hano, wenda turi kumwe nawe mugore, nta mugore wifuza kubona umugabo we arebuzwa mu gikoni, arebuzwa mu mufuka w'ibishyimbo bisigaye, arebuzwa mu byasigaye mu nkono. Nta mugore arubyifuza. Nawe bagabo rero nimutanga amahoro, nimwegera Imana, mwegera abagore banyu, muzabaheza, kuko urugo ni paradizo ya mbere. Reka nkubwire, niba ubayeho mu rugo nabi, ubanye nabi n'uwo mwashakanye, watangiye gushya umuriro w'ikuzimu utaranapfa. Kuko ibyishimo by'ijuru tubitangirira mu miryango iwacu. So izo nama zombi rero zirabakwiriye. Icya mbere bariya badakijijwe ni binginga Imana, kuko n'ubuntu bwayo binginga Imana, batera intambwe ya kabiri, urugo rwabo barushinganishe muri Kristo. Abakijijwe nibasubire hasi, bashakishe kumenya iki ijambo ry'Imana rivuga. Amahoro azataha mu ngo zacu. Amen. Arakoze cyane pastor murakoze.
reka tugane ku musozo. Ndumva ikiganiro cyaryoshye cyane ariko iminota yacu ni imitindi. Pastor, ndasoza mbashimira cyane, mwakoze kwitabira ubutumire. Ntekereza ko n'ubutaha nitubitabaza muzaza. Turahari, ushatse wadutumira nijoro, mu gitondo, ku manywa, imvura igwa, izuba riva. Arakoze cyane Pastor, reka nshimire namwe mwese mukurikira channel Inkingi y'Umuryango. Babwire ngo uruhare rwawe nanjye rurakenewe kugira ngo twubake umuryango Imana yifuza. Umuryango nugira amahoro n'igihugu kizagira amahoro. Uyu munsi dufite ikibazo cy'abashumba badashumbye neza kuko nabo itangiriro ryabo ritabaye ryiza. Dufite ikibazo cy'abarimu batari abarimu beza kuko itangiriro ryabo ritabaye ryiza. Birashoboka yuko yewe nawe twahagarara mu cyuho tukubaka ikindi kinyejana kizasiga amahoro. Nyabuneka uzaharanire gusiga umurage mwiza, haba aho ukomoka, haba ku bana bazagukomoka. Nge nawe twabigize imihigo kandi twabishikaho. Niba abantu mugambira ati nzaruhuka nishe naka, nanjye nawe twagambira ati nzaruhuka nkuyi virusi yateye mu muryango. Gito yashoboye nzagikora uko ngishoboye. Imana rero ibaho umugisha. Mbibutse yuko ufite nawe cyo wumva wageza kubadukurikira, wumva cyakubaka umuryango, wazahamagara kuri 0788350413. Iyo nimero ibiri no muri screen. Ushobora kuba ushaka no kubonana n'umutumirwa wacu, wahamagara iyo nimero tukazabahuza. Bari hano kugira ngo babafashe, ntibababwira gusa. Ushobora gutsindwa n'ibyo yavuze ukumva ni ngombwa ko hari icyo yagufasha, mwazaduhamagara tukabahuza. Imana y'amahoro ikomeze bane namwe. Cypriane wakoze, Imana iguha umugisha cyane. Pastor Ntayomba, amahoro y'Imana bane namwe. Mwakoze cyane namwe kwa mwana.